Yesu ashimwe amahoro y'Imana abane namwe aho muri wowe nkurikiye ku mpande zose z'isi aho mukurikirana ijambo ry'Imana kandi muba mufite inzara n'inyota byo gushaka kumva icyo Imana ivuga ijambo ry'Imana iravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva kandi ijambo ry'Imana ni imbuto igenda ikagwa mu butaka ikera imbuto nyinshi rero reka dusome icyanditswe nshaka ko tuganiraho uyu munsi kiri muri Yuda igice Yuda ufite igice kimwe hanyuma umurongo reka duhere ku murongo wa 11 haravuga ngo bazabona ishyano kuko bagendeye mu nzira ya Kayini bagahombokera biruka batirinda bakiroha mu cyaha cya Baramu bohejwe n'ibiguzi bakarembukira mu bugome bwa Kora. Amen. Ndashaka kugira ngo mbaganirize ibintu bitatu dukwiriye gutekerezaho muri iyi minsi ya none. Icya mbere ni icyaha cyangwa se inzira za Kayini. Inzira za Kayini dukwiye kwirinda. Dukwiye kwirinda inzira za Kayini. Ntabwo umuntu yabakorera Imana ngo yifuze kujya mu murage w'abakomoka kuri Kayini cyangwa se yifuze kugendera muri iyo nzira. Buriya muri iyi si kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe berekana ubuzima tubayemo. Ubuzima tubayemo ni ubuzima bufata inzira yo gukiranuka cyangwa se tugafata inzira yo kugomera Imana. Ariko uyu munsi ndi hano kugira ngo mbabwire ngo muhindukire mugaruke mu nzira z'Imana kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo Imana iteza amaboko umuntu nahindukira akihana umwami Imana azamwakira. Niyo mpamvu Pawulo yaravuze ngo muhinduke mugize imitima mishya mwe kwishushanya n'abantu b'iki gihe. Abantu b'iki gihe rero ni abantu bagendera mu nzira za Kayini. Abantu bagendera mu nzira za Kayini ni abantu bagoswe n'umwuka ugeza abandi ku rupfu. Umwuka mubi ujyana abantu ku rupfu. Kandi niko ku icyaha cyose ijambo ryayo navuga ngo icyaha kiratwita hanyuma kikabyarira iriyari naryo rikajyana rikamugeza umuntu ku rupfu. Mwene data, inzira za Kayini waba urimo izo arizo zose ukwiye kuzivamo. Ushaka kubuza uti se pasiteri inzira za Kayini ni izihe? Kayini ijambo ry'Imana ravuga ngo yagiriye ishyari murumuna we Abel. Yamugiriye ishyari ku bintu by'amaherere. Yamugiriye ishyari kubera igitambo yatanze. Ariko Imana yaramubwiye ngo ese we nukora ibyiza ntuzemerwa. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ukora ibyiza abavuye mu nzira ya Kayini. Ntukwiye kugera mu nzira ya Kayini rero. Inzira ya Kayini ni inzira yo gukunda ibyaha. Rimwe Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa 9 aravuga ngo kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome nicyo cyatumye Imana ikurutisha mugenzi wawe. Reka mbabwire ntago Abeli igitambo cye cyakunzwe kubera ikindi ni ukubera ko yakunze gukiranuka. Bene data, Imana iri mu mitima. Ntabwo gikomeye ari uko umwe yatambye ibikomoka ku matungo ngo undi ngo atange ibikomoka ku bihingwa. Oya, igikomeye ni imitima kandi Imana ibasha kureba mu mitima igasobanukirwa n'icyo ari cyo. Rero ndakwinginze ngo mu bintu wirinda muri iyi minsi ya none muri iyi si turimo wirinde inzira za Kayini. Inzira za Kayini nshaka kugira ngo nkomeze kubabwiraho rero mwese muzi Kayini. Ijambo ry'Imana ridusobanura neza Kayini uko yakoze. Mwene data, ntukwiriye niba koko ushaka kugenana n'Imana, niba ushaka kubaha Imana. Icyaha cya Kayini ni icyaha gikomeye, ni icyaha cyicisha bagenzi be, ni icyaha kigenda kikicisha abandi. Kandi muri iyi si harimo impfu nyinshi z'abantu bicisha abandi mu buryo butandukanye. Nta nubwo ari muri iki gihe cya none. Hari ijambo ry'Imana kuri Naboti. Kuri Naboti umwami ngo yakunze uruzabibu rwe ngo araza aramubwira ngo barugure. Yanze kwarugura aramwicisha ngo bahafata abagabo ngo b'ibinyoma baraza barega Naboti ngo bamutera amabuye arapfa. Hari abantu benshi ushobora kuba mu buzima bwawe ufitanye ikibazo nabo cyangwa se ukaba ushobora kuba ufite mu mutima wawe kubanga kugeza naho wabicisha. Ndakubwiza ukuri, nta muntu wagendera mu nzira za Kayini uzaragwa ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu kwihana ni ngombwa kuko Yesu yaje kugira ngo abantu bose bahinduke bave mu nzira zose za Kayini. Kandi Kayini afite igice kinini cy'abantu bamukurikiye. Dufite impfu nyinshi, dufite abantu bateza intambara, dufite abantu bica abandi, dufite ibintu byinshi muri iyi si abantu batumva ko nabo ubwabo bazapfa ahubwo bagendera
mu nzira zose za Kayini ikintu gitangaje Kayini yishabere ariko na Kayini nyuma yaje gupfa rero kubera ko ijambo ry'Imana ravuga ngo umuntu wese yagenewe gupfa rimwe hanyuma nyuma hakabaho kuzuka sinkubeshye nubwo hari umuntu wagambirira kwica wibuke ko nawe uzapfa kandi nyuma yo gupfa uzabazwa amaraso ye niyo mpamvu kwihana ni ingenzi no kuvuga ngo mana umbabare niba hari nibyaha waguyemo byo kuba warishe warakarabye amaraso y'abandi ukwiriye kugenda ugatakambira Imana nta cyaha Imana itababarira ariko umutima wawe niwo wonyine uzakugeza imbere y'Imana ikabona ko wihanye by'ukuri kindi kintu cyakabiri bibiri yivuga ni ukwiroha mu cyaha cya Balamu icyaha cya Balamu ni icyaha nyabaki icyaha cya Balamu ni icyaha cy'abantu bakunda ibiguzi kubirutisha kuvuga ukuri ni icyaha cy'abantu bashobora gukunda inyungu kurusha gukora icy'Imana isaba ni icyaha cy'abantu baba bashumba baba bacuruzi baba bake nubwo ngo Balamu baramuhamagaye ngo ajye kuvuma ubwoko bw'Imana kuvuma ubwoko bw'Imana ni ikintu gitangaje kuvuma ubwoko bw'Imana rero kandi ku maherere ni ikibazo kumva wagenda ugatuka abantu ku maherere ukabeshyera abantu ukabagambanira ukashaka kugira ngo ugende wikange bageze muri icyo cyaha Imana yabujije Balamu iramubwira ngo buriya bwoko ntubuvume rero nawe ukwiriye gutangira guhindura imibereho yawe utangira kuvumira abantu busa ntukavume abantu ntukababuza amahoro icyo kintu kirinde ubuzima bw'umuntu yo yirinze ibyaha nk'ibyo byo kunegurana byo kutukana byo kubuza abantu amahoro nuko uri abashaka kuzabona ubwami bw'Imana rero ibyo byaha nabyo biruzuye mu isi abantu buzuye ishyari abantu buzuye kuvuga nabi buzuye gusebanya buzuye kuvumana buzuye gutukana buzuye ibyaha bitandukanye ariko Yesu n'abarabahamagara nawe araguhamagara ndakwinginze kugira ngo uyu munsi nawe uve muri ibyo ngibyo Yesu niwe yaziye yaje kugira ngo haboneke impinduka ikindi gikomeye ngo ni ubugome bwa kora bene data hari ibintu byinshi bitandukanye ubugome bwa kora kora numwe mu bantu barimbukiye mu gihe cy'urugendo rwo mu butayu kubera ko asa n'uwagandiye Imana agakora ibyangwa akiba ibintu byari bigenewe by'Imana yari yavuze ngo ntihazagira umuntu ubyiba kugeza aho byatumye abantu bose barimbukanye nawe ni benshi cyane kuko bene kora bashyika bakavuga ngo mana uzongera uturebane impuhwe uzongera utwiteho kubera iki kubera ko rimwe na rimwe hari ibyaha abantu bakora bigateza n'imiryango yabo ibibazo bigateza ingaruka z'ahazaza ni ukuvuga ngo wikwiye kwirinda ibyo bintu iyo bibiliya ibivuga gutya bibiliya ivuga neza ikerekana reka dufate ko ari nk'abo bantu batatu iduhaye ariko hari n'abandi benshi bibiliya ivugamo ba Humenayo ikavugamo abo bita ba Fileto ikavugamo Bananiya ikavugamo ba Safira abo ni abantu tutigiraho ibintu byiza ivugamo ba Yuda niyo mpamvu bibiliya iri clear ni ukuvuga ngo iyo umuntu ashaka gukurikira Kristo akurikira inzira y'abakiranutsi kandi ijambo ry'Imana ravuga Kristo aravuga ngo umuntu wese ugendera unkurikira ntago azayoba inzira niyo mpamvu mwene data niba ko kuvuga ko ukurikiye Yesu cyangwa se niba utaramukurikira gukizwa kwawe kuzazana impinduka mu buzima bwawe gukizwa hari impinduka kuzana reka mbabwire sinjya nishimira kuvuga ngo umuntu yasubira inyuma ngo akumva yakomeza no kuba mu rusengero akumva hari ibintu bimwe natwe ubwacu bitugiraho ingaruka iyo twananiwe gukiranuka iyo twananiwe kumva icy'Imana ivuga ni ukuvuga ngo niba umuntu akijijwe by'ukuri bifite inyungu mu buzima bwe niba koko wakiriye Kristo Yesu ijambo ryanjye ravuga ngo arakomanga urugi ari hafi buri muntu wese aramuganiriza nyamuna nyakira garagaruka utegeye amaboko ndakwinginze wowe ubwawe tekereza uyu munsi ufate umwanzuro uvuga uti ndashaka gukiranuka ndashaka gukunda Imana ndashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza Yesu nakubera umwami n'umukiza ntago uzisanga mu nzira za Kayini Yesu nakubera umukiza ntago uzisanga mu cyaha cya Balamu
Yesu nakubera umukiza ntago uzisanga mu bugome ubwakora. Yesu nakubera umukiza ntago uzisanga mu bugambanyi. Yesu nakubera umukiza ntago uzisanga mu bwicanyi, ntago uzisanga mu busambanyi. Yesu nakubera umukiza hari ahantu azagukura akakugeza. Niyo mpamvu gukizwa bene data gufite icyo kumariye twebwe tukiri mu isi, kandi itorero rya Kristo kuba rikiri mu isi niyo mpamvu ubuzima bugikomeje. Reka mbabwire, kera habayeho ibyo bita za code d'amorabi, aho umuntu avuga ngo umuntu yicishwe icyo yicishije, aho abantu bageragezaga guca imanza muri ubwo buryo. Niba umuntu yakwikuyemo ijisho nawe bamukuremo irindi, niba umuntu yagutemye ukuguru nawe bamuteme ukundi. Ariko ibyo Kristo aje ahinduramo, abwira abamwizera, abwira ngo oya mwebwe ntimuzamere gutyo, ahubwo umuntu niba mukubita urushyi mu itama ahindukira mu kubita urundi. Icyo yaravuze si ugukubitwa gusa, ahubwo yaravuze uburyo ki utanga amahirwe ya kabiri kugira ngo umuntu yihane. Niyo mpamvu muri iki gihe dufite abantu bemera bakarengana, atari uko bananiwe kuba kurwana, atari uko bananiwe gutukana, atari uko bananiwe gukora icyo, ahubwo kubera ko bakiranutse. Abo nibo batumye isi ituryohera, abo nibo batumye tukishimira guturana. Niyo mpamvu hari umuvugabutumwa umwe yaravuze, yaravuga ngo impamvu abantu bagura ingufuri ngo ni ukubera ko abantu b'abaturanyi babo badakiranutse. Niyo mpamvu hashobora kuboneka abantu bakagura ingufuri bagakinga ibipangu ku gipangu, mugashyiraho senyenge, mugashyiraho umuriro, mukandikaho shiyemesha nta kindi kindi. Ntago shiyemesha uyandikiraho imbwa izaza kuhaca, uyandikiraho umuntu ubasha kubisoma, kubera ko imico y'abantu yabaye mibi, kubera ko abantu baranduye, kubera ko abantu baragoye. Ariko gukiranuka konyine cyangwa se gukurikira Imana cyangwa kwakira Kristo mu buzima bwawe bizana impinduka y'ubuzima bwawe, bikazana impinduka mu muryango wawe, bikazana impinduka mu gihugu cyawe, ukabaho uri umuntu uhesha abandi amahoro. Niyo mpamvu rero ubugingo bwawe ukwiye kubuhereza Imana, kandi umutima wawe ukarushaho kubwira ukawemeza ko ukwiye kuva muri ibyo. Pawulo yaravuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo. Niyo mpamvu dukwiye kugera ikirenge mu cy'abantu babibashije. Ntabwo dukwiye kwigira ku bantu bananiwe, twigira ku bantu babikoze. Kandi hari intwari zo kwizera, hari abantu bagiye bihana, hari abantu bagiye bava mu byaha, hari abantu benshi bahindutse. Uyu munsi niba uri mu rusengero, niba uri muri korali, niba uri umupasiteri, niba uri umudiyakoni, ariko ukaba utarahinduka, nta kindi kindi navuga kigutegereje, kubera ko ijambo ry'Imana ravuga ngo abantu bose bakora ibyaha nkana nta kindi baba bategereje keretse gutegereza umujinya w'Imana. Ntukwiye gukora ibyaha nkana ngo witurize, ukwiye guhinduka. Muri iki gihe uri mu rugo, muri iki gihe ubanye n'umudamu wawe, muri iki gihe ubanye n'umugabo wawe, muri iki gihe ubanye n'ababyeyi bawe, ukwiye guhinduka. Guhinduka ni ikintu cy'ingenzi cyane. Rero ntukwiye kwisanga uri mu rubyaro rwa Kayini, ntukwiye kwisanga usa naho ukomoka kuri Balamu, ntukwiye kwisanga usa naho ukomoka kuri Kora, ntukwiye kwisanga mu byaha nk'ibyo. Ntukwiye kuba umuntu wigira kuri ba Yuda bagambaniye Yesu, ntukwiye kuba kwigira ku muntu nk'Ananiya na Safira bariganyaga mu nzu y'Imana, ntukwiye kuba umuntu wakwigira ko bitwa bahumenayo n'abafiretu, ntukwiye kubigiraho. Rimwe na rimwe hari igihe abantu bashaka kuzana intege nke zabo bakavuga ngo na Pawulo ngo yari umwicanyi, ariko ntabwo yakomeje kwicana amaze kwakira Kristo, ngo na Dawidi ngo yarasambanaga. No, Dawidi nubwo nawe yasambanye ariko yabisabiye imbabazi. Nawe rero aho ugeze ukwiye kwicara ugasaba imbabazi ukakira Imana. Yesu naza muri wowe akaguha ubuntu n'ukuri, uzatangira kubaho ubohotse, uzatangira kubaho uhindutse, kandi bizakugirira umumaro. Agakiza ntabwo kagirira umumaro gusa wowe, kagirira umumaro umuryango wawe, kagirira umumaro igihugu cyawe, kagirira umumaro abaturanyi bawe, kuko niyo utakora ikindi ariko ukaba ubahesheje amahoro byaba ari umugisha batakwikanga. Reka batakwikanga, abantu batikanga. Ariko biratangaje ko no mu nsengero
dushobora kubwira abantu tuti nyamuna nubwo mugiye guhaguruka mugabo meza musenga mufata amashakoshi yanyu kubera ko harimo abantu binjiye mu rusengero rwihishwa nkuko hano muri Yuda bavuga ngo harimo bamwe baseseye muri mwebwe rwihishwa ariko bagenewe gucirwa witeka kubera iki kubera ko nibuza mu rusengero kigamije kwiba telefoni nibuturanye n'abantu gica ingufuri z'abantu niba wowe ugica inyuma umugore wawe wowe ukaza no gusenga ukabamo nubwo bagu pasteli nubwo bakugira umudiakoni nubwo wabicyara icyo cyose ibyo byose nta kintu bikumari icyo nkubwira gikomeye ni guhinduka guhinduka ni ingenzi kurusha ibindi bintu ibyo byo byose kubera ko nagukwiye kwisanga mu rubyaro rumeze nk'urwa Kayini ngo wumve ariho ugomba gukomeza cyangwa se imico icyo mvuga ni imico cyangwa imiberere imigirire icyaha cye cyangwa inzira ze ntidukwiye kuzigendamo habonetse inzira nziza inzira yo gukurikira Kristo inzira nziza yo kwizera Imana inzira nziza yo kureka ibyaha ndakwifuriza umugisha w'Imana rero kandi ndakwifuriza guhinduka ndakwifuriza impinduka mu buzima bwawe kubana neza n'Imana kwawe bizazana impinduka nyinshi niba utarakizwa ndagusabye ngo usubire mu isengesho uyu munsi kugira ngo uwakire Kristo nk'umwami n'umukiza niba ubyifuza wavuga ngo mwami Yesu nje imbere yawe umbabarire ibyaha byanjye kuva uyu munsi mwakiriye nk'umwami n'umukiza ndakwinginze ngo uyu munsi uyobore ubugingo bwanjye umpereze imbaraga mbashe gutsinda biriya byaha byose bijya binanira bikanyihishamo ndakwinginze ngo umpereze imbaraga zo kurushaho kugendana nawe kandi uyu munsi ndakwakiriye kugira ngo ujye unyobora kugira ngo umurikire mbashe kuva mu bibi ninjire mu bwami bwawe bw'umucyo kuko ariko wadusezeranyije ku muntu wese ugukurikira atazayoba inzira uyu munsi niba umaze kwakira Kristo reka ugende wegere uwo mubana ushaka kwegera uwo mubana ukirijwe ukamwaturira ukamubwira uti rwose nari maze iminsi ngendera muri ibi kandi ndabona bitagenda neza hanyuma akagusengera hanyuma isengero nizongera gukingura uzashaka hano usengera uzagende wisengere na utekereze uzagende ubatizwa uzagende ubumuntu kandi reka mbabwire igihe kizagera ubuzima bwa uve muri isi niyo mpamvu nkwinginga gutegure ahazaza hawe na handi jambo ry'Imana rivuga ngo abanyizeye ntago bose bazakorwa n'isoni kubera ko Yesu azabaha kuzuka kubera ko niwe wazutse niwe uzagaruka gutwara itorero niyo mpamvu iyo dukizwa nubwo bitugira umumaro tukiri mu isi ariko dufite isezerano ry'ubugingo buhoraho ndagushimiye reka nkusengere data mu izina rya Yesu Kristo abadukurikiye bumvise ijambo ryawe harimo abari bakijijwe mwami Imana bari barasubiye inyuma turakwinginze ngo bagenderere kandi mwami Imana ukize imitima harimo mwami Imana abatari bakijijwe harimo abacyumva bakigendera mu nzira za Kayini bakigendera mwami Imana mu cyaha cya Baramu turakwinginze ngo bagenderere kandi bose ubabere Imana mu izina rya Yesu urakoze amen.